inama y'umunsi y'abashakanye gukuraho guhangana n'ukuri birababaje kubona ihangana cyane cyane mu bagore kimwe mu bintu bibi cyane mu buzima bw'umugore n'uguhangana ariko bino nabyo biterwa n'ibintu byinshi bikomeye arimo kamera idafite umutekano irushanwa amwe n'ibindi bintu byinshi utarondora uyu nguye witwa Leslie wasanga umutekano muke uterwa no kwiburira icyizere ibingibi rero bigahita bituma umuntu atangira kwigereranya cyangwa se kugiranya ubuzima bwe n'ubw'abandi bagore ugatangira rero no kwibaza uti ese ndi mwiza bihagije kwigereranya ndetse no guhangana nibyo bisa n'ibifasha uyu muntu wabigize kuba yatangira kwigirira icyizere ko bituma abandi bose arimo kwigereranya nabo cyangwa se ahangana nabo ashaka ibintu byiza biribuze kuza gutuma yumva ari hejuru yabo abantu bahangana kenshi rero babasa n'abanegura ubuzima bw'abandi ko atari bwiza bihagije kandi ko ari ubuzima budateye imbere nk'uko bugaragara ibi rero iyo maze kubona yuko urutaho bose nibyo bizakomeza kukwiyubakamo nyuma bikanabyara ishyari nyuma rero nabwo bigatuma uba umuntu mubi cyane soma cyane ijambo ry'Imana ureke rikubwira uwo uri we wanyawe hamwe n'icyo ufite nk'agaciro ko hazaza hawe n'ubuzima ufite nk'umuntu uwo uri we nabwo bigomba kukugenza ukurikije ibyo ukora nabwo bigomba kukuri we ukurikije isura yawe ukugaragara cyangwa se ibintu utunze kuba kuri wanyawe bizagendera n'ijambo ry'Imana no kumva yuko uri umuntu w'agaciro nta kindi na kimwe ugendeyeho uba kuri wanyawe rero kandi uzayibona yuko utazakinda gukoresha amarushanwa cyangwa se guhangana n'ishyari nk'igisubizo ku bibazo byawe byako kanya n'uruhe ruhare ihangana ryawe ryagize mu buzima bwawe ese wigeze uhatana cyangwa usuhangana wabashije kubitsinda se turifuza kukumva Imana iguha umugisha ubu butumwa mwabuteguriye kandi mwabugezwagaho na Nibintije Evangelical Ministries International ariyo magambo ahirinye izwi nka Nemi. Wabutekereza ko hamagariwe gukora umurimo w'Imana wifuza inyigisho nyinshi se zoka buri munsi zagufasha mu buzima bwawe kandi zikagukomeza mu bibazo umva yifuza kwiga teolojia ukamenya ijambo ry'Imana intwaro yagufasha mu buzima dore kuri kino kibazo cyanyuma nibi gisubizo cyawe ari yego ngufite inkuru nziza cyane tugufite ishuri ryiza rya teolojia kandi wigira ku buntu mu ishuri ryacu arimo programu zitandukanye zirimo nka pastoral studies ubu ngo bakaba ari uburyo bakwiga ku muvuga butumwa mwiza cyane tugufitiye kandi biblical studies igwa amasomo atandukanye ajyanye na bibiliya uzanasanga kandi Christian counseling zikaba ari inama za gikristo zizagufasha mu buzima bwawe kandi zigakomereza umutima gusobanukirwa neza ibi wasura urubuga rwacu arirwo www.bibleinstitute.com cyangwa se nanone ukaba watwandikira kuri WhatsApp ari ikimenyetso cyo guteranya 141 232 634 wanatwandikira kandi kuri nemevangelisme@yahoo.com tuzishimira gusangira nawe ijambo ry'Imana.